ariko ntasiba amateraniro yaba yo mu mibyizi ni mugoroba ndetse nayo ku cyumweru izo nyigisho yatazibonye rero urugo rugenda rugiraho rumunanirira ariko bitari ngombwa so ibyo Brigitte yavuze niba mutera mabuye bazafatanye nanjye kuko nanjye ibyo mbyemera izana kwijana bishop ahubwo ongera magatege uvuge nibindi nanjye nzagufasha tubwire ubu bwoko bw'Imana abantu babyumve neza rwose ibyo biri kerere abo yabwiye mwubahwe ngo zanyu ntizigasenyuke kubera kubura ubwenge jambo ry'Imana ryarambiye ngo nubura ubwenge nanjye nzakureka uremera kurekwa n'Imana hejuru yo kubura ubwenge nahoze nganira n'umuntu tuganira kuri kiriya cyanditswe kiri mu Baroma amini abaheburayo 13 murongo wa 4 kivuga ngo uburire bw'abashakanywe bwubahwe na bose ntihakagire ikibwanduza n'ibindi noneho umuntu umwe arambira ngo ariko se koko ibyo bintu birakwiriye ko mubivuga namwante se niba bibiliya yarabivuze twebwe turi bande bo kutabivuga noneho ndaramubwira ngo iyo abantu bameze neza muri kiriya gikorwa baba barimo kuramya Imana byanya byaraturika araseka araturika araseka arambwira ati what muyindi si baba bari mu isi y'uburyohe baba bari mu isi ibwira Imana ngo Mana warakoze noneho iyo babikoze nabi n'Imana irarega ariko mfite ibigwari mu isi koko irarega kuvuga ati mfite ibigwari yu urandorera abamarayika rega baba bahari uzo utekereza ko baba badahari nuko mubyita ngo ni ibikorwa ngo byurukoza soni harya mukabijyana iyo mu byumba ariko wagize ngo abamarayika ntibaba bahari eh baba bahari bitegereza ngira ngo n'abasatani nabo baba bari hafa aho ngaho bavuga bati yibabye ari bimunaniye sha ejo bakazadivorusa yibabye ari bimunaniye sha ejo bagatana abasatani bo baba bari hari aguteza umwiryane bagavuga bati nagerayo ahita bisoza urugenda rugarukirize mu nzira wajyaga mu mujyaga rukire ku kinamba nibiba kabiri gatatu uyu mugore ntazabyihanganira azabazamucinyuma namucinyuma tuzaba turi mu kazi abamarayika b'Imana nabo bakavuga bati yewe data we oya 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 gera mu mujya amahoro gerayo bakakongerera imbaraga akakubwira ati terera zamuka ihute so yabari raporo nziza ijya mu ijuru niba Imana yarabyemeye kavuga ngo uburiri bw'abashakanye ntihakagire ikibwanduza ikibi ni ugukora ibirenze cyakoze ikintu nakongeraho nyamakuru kimwe aho nakoreye interview so rero kuba uyu munsi twamubonye ari ku kibuga ndagira ngo mbwire abantu ko nubushize muri mu kiganiro nari nabanje gukora nyine nari nabwiye abantu ko mfite amakuru atizewe cyane ariko ashobora kuba arimo ukuri yuko Mutesi nubundi ari mu hantu hafi mu bihugu by'abaturanye mbere yuko kari aka video kajya gusohoka kari aka kavuze ngo bye sinzabakumbura nge nari mfite ayo makuru yuko ari hano hafi mu bihugu by'abaturanye yahaye nyina abantu byinshi byo kuvuga yatumye abantu babona inkuru yatumye mucuruza umuntu muri icyo gihe utaracuruje kuri cano ye acuruje Mutesi reka mubwiye ngo yihangane kuko nawe yarahombye yo warahombye this warahombye uko icyo gihe Mutesi yabaye igishoro cyiza ahubwo ngiye nabwira abanyamakuru ngo bajye banyura inyuma mu gikari nibabona hari icyavuyemo mu kiganiro kirimo izina Mutesi amwe bati mushumba rwose turakwemera uri n'umuntu mwiza si mu rusengero gusa ahubwo natwe amaturo yatugezeho twarayabonye twifuzaga kuguhituro kuko yatumye abantu bacuruza ariko byatewe n'iki niwe watanze inkuru iryo jambo yavuze ati abantu bazatuma umenya byinshi ariko Imana izatuma ugera kure ubu rero twebwe tumaze kumenya pati y'abantu tumenye byinshi kuri we twumvise byinshi kuri we tuvuze byinshi kuri we mbese hari ibintu byinshi bimaze kujya hanze kubera we ubwo rero icyuburwayi cyo n'ukuri ntago twigeze tubyumva tubyumvisha ubu rwose turi hano kuvuga ngo turafasitanya nawe kugusengera kandi Imana izagukiza ego bindi byose rwose abantu nyine reka bavuge
niba koko avuye muri Canada visa ye iracyahari n'iyumwe ni imyaka 5 mu ka video yavuze ko atazadukumbura kumara imyaka 5 abo niko bavugaga abantu ariko muri visa yagaragaraga yiswe ko ari yari apostinze yagaragaraga ko harimo umwaka umwe kebura no gutesha ibintu ibi bitatu gucyaha gukebura no gutesha iyo ngucyashye rero hari ibintu bitatu wakoreye cy'umutesi muri byo bitatu icya ari harimo kimwe namucyashyeho ikindi ndamukebura ntacyo namutesha namucyashye ku kintu kimwe cyo kutagira ibanga mu byakora ibintu bye nabigira ibanga byari ico gihari w'induru nyinshi ngira ngo wenda warazumvishe zivuga ngo ni gute umuntu asenya urugo rwa mbere agasenya urwa kabiri agasenya urwa gatatu agasenya urwa kane bari kubara abagabo bagera muri batanu ndavuga ngo ibyo byose yabigize mu ruhare niba yaradivurushije ntawe bitabaho nange byambaho nawe utarashaka nuhari giye bizakubaho ariko simbi kwifurije mu izina ry'Uwiteka ntibizakubeho ariko utekereza ko abo bibaho atari abantu nabo ni abantu kandi bashaka bakeneye kubaka dufite umuntu umwe w'umukozi w'Imana uzwi ku isi hose witwa Benhin ntago muzi nk'umukozi w'Imana ntagakorera Imana kugeza uyu munsi wa none ariko nawe byaranze n'umudivorce buriya Benhin ariko aracyakorera Imana kandi turacyamwizera nk'umukozi w'Imana banga ushinja mutese kutagira nibihe yagiye azanga nibuze bya Benhin nambuye impeta z'ibinyoma izarajugunye ati hanyuma urabona niboneye umugabo ngende umuntu amaze vuba ati nambuye impeta y'ikinyoma mukandi kanya kaza kuri social media ati ngewe rwose ndi umugore w'umugabo ndubatse warabyumvise ndi umugore w'umugabo ndubatse abantu bakagira bakaba compromised bakibaza bati umuntu wambuye impeta y'ikinyoma ko nta yindi twabonye yambara ni umugore wande yubatse ati noneho bigatera abantu gushakisha ayo makuru Imana irabizi ko impano yamushyizemo impano nta kipfana n'agakiza impano yashyize mu muntu niyo kugira ngo abantu b'Imana bafashwe uba amagambo ushatse kuvuga yuko amagambo amuvamo adarekejwe n'agakiza amagambo impano n'agakiza ibyo ndagira ngo tubitandukanye amagambo avuga arakijijwe ariko se iyo haje ho ibyo bintu byose wowe uri umuntu wavuga ko mutesi akijijwe icyo gihe n'iki byo ngibyo se tubigira bimucira iteka ko tubyumva gutyo bimucira iteka nange simbi mucirie witeka ndavuga iyo twumvisha ibimuvugwaho noneho tugahita tuba abantu twese wewe wahita uvuga ati arakijijwe zere ko gahunda zimeze fresh nezere kare amahoro nta kibazo na kimwe gihari natwe turakomeye turashimanya gasani kuri screen zacu tugiye kuganira na pastor za kutwibwira birambuye dukurikiye ngira ngo uko byagenda kose muraza kwishimira ibiganiro turibuze kugira no pastor tubaha ikaze kuri Baraka TV rakoze cyane Albert nange ndishimye nishimiye kuba kuri TV y'umugisha Baraka si bisobanura umugisha haleluya ndishimye cyane rero ndi pastor Peter rero nkuko avuze ati ndabibwira ubwo nashoje kubibwira kubibwira handi mumeze neza urakomeye nta kibazo turaho turashima Imana imvura irimo iragwa ikwiriye turizera ko yanzara abantu bahanuye itazatugeraho hari abantu nagiye numva mwitegure muzarya simanye ibigori ngo bisobanuye ngo inzara ngo hagiye kuba inzara yakataraboneka ariko iki ni kimwe mu bimenyetso by'ibyiza Imana iba igenda yereka abantu iyo igushije imvura bibiri ravuga ngo kubiba no gusarura bikiriho nayo ntizahagarika kugusha imvura ngo kandi nkuko itazahagarika kugusha imvura niko ni jambo ryayo ritazigera rimanukira ubusa iyi imvura imanutse yeze isomye ubutaka bukeza imyaka abantu bakabaho neza ni jambo ry'Imana rikeza imitima y'abantu ikagubwa neza tukabaho neza so rero ndashima Imana kubera ko turimo turabona ikimenyetso cy'ibyiza abantu bari baraduhahamuye baradukuye umutima ngo bahanuye so bikagenda bigira uburyo biduhungabanyamo cyangwa bigira uburyo biduteramo ubwoba ariko iyo tubonye season zigenda zimera neza dushima Imana biza cyane twishimiye kuganira nawe rero by'umwihariko ariko
reka dutangiye twiganira ku rugo impamvu bikubajije mugira abakristo arukuntu mubiganirizaho cyase arukuntu wenda twebwe niba tutabyiga tatubyigishwe arukuntu umugore ngafata umugabo aruko umugabo afata umugore ugasanga nyine ntago byigishijwe cyangwa se ntago tubyitayo nk'abakristo hari byo mugira amasoni ibintu nk'ibyo ibintu nk'ibyo ubwashize nandi ndi kubona umudamu umwe ari kuvuga uti umugore agomba gufata umugabo neza yaba mu buryo bwo mu buriri biki n'ibiki nyuma yaho ariko se byakabaye ikibazo ko bigisha ngo umugore afate umugabo ari cyantago ntago mwemera mwebwe ko ibyo umukobwa cyangwa umusara kura mu muryango biba bihagije nta bo ntago biba bihagije wenda reka bari cyo mperaho nta impamvu biba bidahagije uyu mwana cyangwa uyu mudamu cyangwa uyu mugabo igihe cyinshi ugiye kureba buryo nico bamara ku ruhande rw'itorero kurenza umwanya bamara bari mu muryango bitewe naho isigeze uburyo abantu baba bari speed abantu baba biruka bihagije ntago imiryango ikibona umwanya wo kwicara nk'amasaha abiri cyangwa atatu ane abantu bamara mu rusengero biragoye kubona umuryango wicayo masaha baganira so izo nama rero kubazigira kubazibwirwa mu rusengero ni nziza cyane kuko ni bimwe mu bintu abantu baba bakeneye kumenya kandi bigaragara nkaho bibateye se ndabyita iki bibateye nk'ipfunwe kuvuga ariko mu byukuri ari iby'ingenzi kuko ni bimwe mu bice by'umuntu kugira ngo umuntu abeho mu buryo bwuzuye hari ibyo asabwa so rero iyo tugira abantu inama kubijyanye na n'ubuzima bwo mu rugo church ya mbere first of all church ya mbere ihera mu rugo niko bibirivuga ikavuga ngo umuntu udashoboye kuyobora neza bo mu rugo rwe ntabwo abashoboye no kuyobora itorero iyo rero mu rugo byapfuye uje umenya ko no mu rusengero ufite umukristo ufite ikibazo kandi nibyo uri bumubwire mwisi y'umwuka biri buze kumugora ariko iyo umuntu mwisi y'umubiri ameze neza ari abantu bajya bavuga ngo roho nziza mu mubiri muzima iyo rero mu mubiri bimeze neza inyigisho z'umubiri bazi yawe kuko turi kwisi turi kwisi ariko turerekeza mwijuru niba rero tujya mwijuru ibya hano kwisi turasabwa kubimenya kugira ngo tubashe kwitwara neza muri yisi kuko amanota dukura muri yisi cyangwa uburyo twitwara muri yisi nibyo biduhesha visa yo kujya mwijuru iyo rero ibya hano mwisi byapfuye burya nibyijuru biba bipfuye cyane cyane ko urugo rugereranywa nk'ijuru rito nkuko umuntu njyewe nkanje Bibiliya ivuga ko ndakamana gatoya karema ntago ndi imana nk'imana nyirubwite ariko kuko naremwe mwishusho yayo ndakamana gatoya karema nundi wese udukurikiye burya nakamana gatoya karema niyo mpamvu abantu baryamana bakabyuka baremye umuntu mwizina ry'Uwiteka so uyu muntu aba yararemwe n'Imana ariko habayeho guhura k'umugore n'umugabo iyo habayeho guhura n'umugore n'umugabo babantu batoya babaremye mwizina ry'Uwiteka so ibi bintu rero abantu bajye bemera bivugweho kimwe mu nsengero kuko aba na abakristo baba bayobowe ariko bagira umwanya munini wo kuba imbere y'abapasiteri cyane rero ntibakaje bababwira iby'umwuka gusa kandi tukiri kuri yisi bababwire n'iby'umubiri kugira ngo bishobore kubalansinga umwuka ugendane neza n'umubiri hanyuma tuzabashe no kujya mwijuru kuri yisi nta rubanza dufite wowe wita ko umugore yananiwe gufata neza umugabo mu buriri mu gihe byagenze bite aho binanirana rero ni gihe nyine badashoboye kuzuzanya mu buriri mu buryo hari cyo mu kinyarwanda ntekereza ko baraka ikurikirwa n'abantu bakuru mu kinyarwanda kiza hari icyo bita kugera ku mwisho cyangwa kurangiza iyo rero bana niwe bose kugera ku gikorwa cyanyuma mu buriri biba byapfuye burya ntagaro kuza umuntu waze avuga ati seri uri hehe uri umugore wanjye kunagushatse ryamagara mahererere bla bla bla
habaho gutegura n'abantu bakabiganiraho bakabyumva kimwe ukavuga ati uyu munsi twabigenza gutya ejo twabigenje gutya sheri ndumva twabigenza gutya iyo rero umugore atangiye kubwira umugabo aturabona amazi cyumweru simbi keneye simbi ishaka rimwe na rimwe kuko biologically reka mbivuge muri ubu buryo bavuga ko ubundi umugabo akenera imibonano mpuzabitsina inshuro eshanu ku munsi mu gihe umugore abikenera iri rimwe ryonyine ku munsi hakaba n'igihe wenda adashobora kubikenera bitewe n'ibibazo afite mu mutwe ariko umugabo akenshi nubwo yaba afite ibibazo bingana bite buryo umugabo ashobora kwirengagiza ibibazo akasa nk'ubitera umugongo noneho akaza yo afite gahunda umugore adafite gahunda aho rero y'umugabo abibonye ati sheri komeze biri gutya na gutya warebye akamubwira ati ntago bikunda bikaba rimwe kabiri gatatu uyu mugabo utaramubwira ikibazo ufite atekereza ko uri muramufata nabi yaba akubereye imfura mu buryo bw'abagesera bajya bavuga ngo bagenda banyonyombye agira atya akigendera urumva yamara kwigendera agatangira kuguca inyuma akaguca inyuma si rimwe si kabira akakwihorera kuko wanze kumubwira ikibazo iyo rero hari ikibazo ufite uramubwira uti njyewe mfite ikibazo kiniki ntago byakunda kuko tunabikoze twabikora nabi icyo gihe ubumufashe neza nk'umutware mu rugo kandi nabagabo nuko umudamu akakubwira ati sheri bimeze gutya na gutya nawe mwumve urabyumva uko niko bita niho bihera byo kuvuga ngo umugabo umugore ngo ntafata neza umugabo mu buriri abatangiye nyine kugenda mutera umugongo hatangiye kugenda atamuha ibyo agomba kumuha kuko bibiri iravuga ngo mu Bakorinto igice cya urwandiko Paulo yandikiye abikorinto igice rwa mbere igice cya karindwi umurongo ntibuka neza ariko ni nk'uwa kabiri cyangwa wa gatatu haravuga ngo ntimukimane keretse mwabisezeranye kugira ngo mubone igihe cyo gusenga so iyo utangiye kwima rero mugenzi wawe nta mpamvu ubumufashe nabo of course urabyumva icyo nico bita gufata nabi umuntu mu buriri cyangwa se wari wabona kwa kundi ushobora guha umuntu ibiryo cyangwa ukamugaburira ukazana nk'ipurugayito unaga ku meza ati fata kurye cyangwa ubyihorere urye n'ubishaka niba utabishaka ubyihorere umuntu se waguhaye gutyo haryo ubwo yabagufashe neza ntago yabagufashe neza so rero gufatana nabi naho bihera iyo bavuze cyane cyane mu buriri naho ngaho bihera kandi burya urugo rw'abashakanye ni naho ruba rwubakiye cyane iyo byatangiye gupfa hariya mu buriri urukundo rugenda rugabanuka urukundo iyo rugabanutse hagenda habaho amakimbirane rimwe na rimwe tumaze kugenda tubibona ko bene aya makimbirane agenda yerekeza no ku rupfu rwa hato na hato yes mu gihe rero uzanye umuntu wimenyereye ibyo ngibyo se wavuze ngo kutabasha gusozanya ibikorwa mu gihe wamenye wazanye umuntu wimenyereye ibyo ngibyo wowe ntabimenyereye se byo ntibizaba ikibazo ubundi bo nabyo bishobora kuba ikibazo ariko yuvuze ngo uzanye umuntu wabimenyereye we ntabyo wabimenyereye bisobanuye ngo uyu muntu wenda cyereka niba ushaka kumbwira ko uyu aba yarasambanye cyane mbere y'uko ashaka akaza gushaka agasanga uwo ashakanye nawe ibyo bintu atabimenyereye iyo atabimenyereye rero habaho kuganira ibintu byose barabyiga akakubwira ati ibi bintu simbimenyereye ariko se mbikwigishije wabyiga kuko ni umuntu wawe ni umugabo wawe habaho gutinya umugore akavuga ati se umuntu w'umugabo ni mwigi ni mubwira ati mwigishe gutya ravuga ati ibyo bintu wabyigiye hehe umugabo gutyo urukumba oya mwanya abashakanya ko kanya no mu rugo ngira ngo nagiye nganira n'abantu benshi ravuga ati harutinya kubikubwira ravuga ati usaravuga ko mbivomye haravuga ko mbikuye hehe
hari naho nabonye umu bishop umwe bishop Brigitte avuga kuti mu rugo mu reprono nabonye abantu benshi babifashe nabi n'yatari mvugo yari gukoresha nk'umu bishop ati murebe porono kugira bigiye kandi none se ko yavuze mu rugo kandi hari abana bakurikira ibiganiro bo nibayireba bishop Brigitte hari imana yo mwijuru imuha umugisha reka nkubwire impamvu ntekereza ko afite abantu benshi yubakiye ngo abantu nibo bari kuvuga cyane ngo yavuze prono ariko Bishop Brigitte mu magambo yakoresheje icyo kiganiro naracyumvise yakoresheje ijambo rivuga ngo aho kugira ngo urugo rusenyuke bitewe nuko hari ibyo mwana niwe gukora kandi biri ngombwa wenda ari naho uziyumbaza ngo umwe abishoboye undi atabishoboye arababwira ngo kubashakanye ni mufate internet iterambere rirahari igihugu cyacu cyateye imbere ibintu byinshi tugenda tubibona ku masocial network mbese hari ibintu byinshi byazanywe n'iterambere ariko bifite icyo bidufasha niba igihugu cyacu giteye imbere bisobanuye ko gifite n'abantu basirimutse mu mutwe. So bishop aravuga ngo mujye mufata internet guraga televiziyo wa mugabo we gashyire mu cyumba cyanyu nimugera mu gihe cyo kugira ngo mwimeze neza mwiyubake ahandi inkingi zasenyutse mwongere mwubake mutere yakabariro mwongere muzisane mushyiraho akagashusho mubanze murebe muvuga kuti kare akantu ko tubona ari keza buriya tukagerageje ntitwagashobora urumva nabantu babiri umugore n'umugabo tukagerageje buriya ntitwagashobora ese tugakoze buri urabona bitaba ari sawa sheri undatishushu ngenda bona kare akantu kagoye muhindure mureba kandi kugeza mubonye ako mushobora kongera kuri ka kandi kanyu kamwe mwakoraga mumaze kurambirwa gasigaye kanateza intonganye gasigaye gatuma unaha mugenzi wawe nabi mushaka kandi mwongere urugo rukomeze hatabayeho divorce ni yavugaga ko ari n'ikintu giteye isoni kumva abantu bashobora kujya hari ako divorce baba bazase mupfiki ngewe rwose mu buriri ntamagije urumva icyo kintu mu byukuri ni ikintu giteye n'isoni kumva ari cyo gishobora gutuma abantu batandukana abashobora no kureba icyabafasha kikabunganira. So rero muri make nge Bishop Brigitte ibintu yavuze ndemeranywa nawe ijana ku ijana. Ikindi cya kabiri bibuke ngo Bishop Brigitte ni umuntu tumenyereye muri aya social networks kuvuga yubaka imiryango cyane. Iriya ni imwe mu nama yatangaga yubaka imiryango. Ariko kuko dufite isi y'abarokore cyangwa mu buryo bw'amatorero n'amadini bafite ukuntu bene ibi bintu batabivugaho ariko nyamara abo babibwira bari bakeneye kubyumva amena abo batabibwira bari bakeneye kubyumva kuberako ibi bintu nibyo bigize urugo nyine iyo hari abyanze regarube biba byapfuye uracyari umusore nawoze numva ikiganiro cyawe wagiranye na Pastor Claude uvuga ko nashaka mbere yawe uzahita ushaka uzamutegereza mpaka ibi nawe bimenye urugo ntugire ngo na amafaranga uri gushaka niya gutindije oya ayo mafaranga ahari biba byiza kurushaho ariko mu rugo mu buriri yo byapfuye aya mafaranga ntacyo yazura muri byo ni nayo mpamvu ubona abantu ba divorce kenshi baba bafite amafaranga mu buryo bw'akataraboneka bakaburira abo bashakanye umwanya bari gushaka amafaranga ndagavuga ati ariko ngiye ibyo sibyo bimpagije cyane iwacu natwe amafaranga twe tuyafite yenda n'umugore cyangwa umugabo nawe arakora uburi yundi umwanya ahitabona ya amafaranga ashaka atariyo y'ingenzi cyane. So rero abantu babyumvise nabi ngo Brigitte yaravuze ngo bajye bareba porono bumvise ibitari ibyabo. Ikindi cya kabiri yaravuze ngo abatarashakana ibyo ntibibareba nabashakanye ngo zabo bikaba bimeze neza nta mpamvu yuko bajya kureba ayo ma video cyangwa ibindi byabafasha kuko bimeze neza ariko kubumva bageze kuri puivuga ngo ibinda birambiwe yaravuze ati rwose mujye mwifashisha ikoranabuhanga rirahari so aho nange ndabyemera ijana ku ijana ariko abatarashaka
ibi ntago bibareba abatarashaka urusuru banza rwabo abatarashaka uyu sumushinga wanyu ibyo rwose ntimubyumve kuko iyo wumvisha ijambo ritari iryawe of course igihe cyose uryumva nabe reka mbwira abantu ngo icyo bishop yavuze ahubwo ngiyewe muhaya another degree mu bijyanye no kubaka imiryango kuko tubonye abapasteri benshi cyangwa abavuga butumwa benshi bavuga bene ibi bintu byafasha societe yacu cyane cyane mu bakristo intambara nyinshi tujye twumva tuzisanga mu bakristo tuzisanga mu batari abakristo tuzisanga ahantu hose izo ntambara zirahari ariko icyo bazira nukubera ko ari muri wa muryango bavukamo banyirasenge cyangwa banyirarume ntabwo bigeze babibigisha banyirasenge babantu bundi kera niwo mumaro wabo wari wo guhugura abagiye kurushinga akabwira ati umugabo bamufata gutya umugabo yo mugeze mu buriri murangije igikorwa ubufite ibikoresho ibi nibi ugomba kugira isuku muri ubu buryo ako niko karakazi kabanyirasenge w'abantu arube ubyumve neza noneho ikindi cyakabiri habagaho igihe cyo kwarama umukobwa bakama akarama akamara igihe bamwigisha adasohoka mu nzu ariko kaza ariko kubera ko isi iri jugujugujugu kubera kwiruka hasi hejuru umuntu ajya gukora ubukwe bakamuha uruhushya rw'iminsi 3 mbere iminsi 3 cyangwa iminsi 2 ngo umunsi w'ubukugere none se urambwira ko uwo muntu yabonye umwanya wo kwicara na nyirasenge ariko nta siba amateraniro yaba yo mu mibyizi nimugoroba ndetse nayo ku cyumweru izo nyigisho yatazibonye rero urugo rugenda rugiraho rumunanirira ariko bitari ngombwa so ibyo Brigitte yavuze niba mutera mabuye bazafatanye nanjye kuko nanjye ibyo mbyemera ijana ku ijana bishop ahubwo ongera magatege uvuge nibindi nanjye nzagufasha tubwire ubu bwoko bw'Imana abantu babyumve neza rwose ibyo biri kerere abo yabwiye mwubahwe ingo zanyu ntizigasenyuke kubera kubura ubwenge ijambo ry'Imana ryarambwiye ngo nubura ubwenge nanjye nzakureka uremera kurekwa n'Imana hejuru yo kubura ubwenge naho ze nganira n'umuntu tuganira kuri kiriya cyanditswe kiri mu Baroma amini abaheburayo 13 murongo wa 4 kivuga ngo uburire bw'abashakanywe bwubahwe na bose ntihakagire ikibwanduza n'ibindi noneho umuntu umwe arambwira ngo ariko se koko ibyo bintu birakwiriye ko mubivuga namwantu se niba bibiliya yarabivuze twebwe turi bande bo kutabivuga noneho ndaramubwira ngo iyo abantu bameze neza muri kiriya gikorwa baba barimo kuramya Imana byanya byaraturika araseka araturika araseka arambwira ati what muyindi si baba bari mu mwisi y'uburyohe baba bari mwisi ibwira Imana ngo Mana warakoze noneho iyo babikoze nabi n'Imana irarega atari ko mfite ibigwari mwisi koko irarega uvuga ati mfite ibigwari yu urandorera abamarayika rega baba bahari uzo utekereza ko baba badahari nuko mubyita ngo ni ibikorwa ngo byurukoza soni harya mukabijyana iyo mu byumba ariko wagize ngo abamarayika ntibaba bahari hey baba bahari bitegereza ngira ngo naba satani nabo baba bari hafa aho ngaho bavuga bati yibabye ari bimunaniye sha ejo bakaza divorce yibabye ari bimunaniye sha ejo bagatana abasatani bo baba bari hari aguteza umwiryane bagavuga bati nagerayo ahita bisoza urugenda rugarukirize mu nzira wajyaga mu mujyagarukire ku kinamba nibiba kabiri gatatu uyu mugore ntazabyihanganira azabazamucinyuma namucinyuma tuzaba turi mu kazi abamarayika b'Imana nabo bakavuga bati yewe data we oya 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 gera mu mujya mahoro gerayo bakakongerera imbaraga akakubwira ati terera zamuka ihute so yabari raporo nziza ijya mu ijuru niba Imana yarabyemeye kavuga ngo uburiri bw'abashakanye ntihakagire ikibwanduza ikibi ni ugukora ibirenze cyakoze ikintu nakongeraho ibyo bareba muri ayo mashusho babiyemeje kureba siko byose byabagirira umumaro ntago byose byabagirira umumaro ariko icyo basangamo cyabagirira umumaro bakumva bashoboye kugikora kitabagoye kandi gihesha Imana icyubahiro hari ikindi se ndenzaho
sibyo ne byo ngiyo ntaki ntakindi yego urakoze cyane na bishop Brigitte rwose Brigitte bgashije nandi kumubona ariko ariko ndamushaka da bgashije ariko kuvuga ngo umutesa ari kimironko umutesa ngiye kubona mbona ari ku kibuga cy'indege rwose ariko tubibuti ariko numisa makuru ko yaragiye kwihuza kandi nawe ari kuvuga ngo bishop ngongo ari kimironko nawe warabihamije Icyo wenda ni nubwa mbere twaba tukivuzeho kandi nawe nubwa mbere yabakivuzeho ko afite uburwayi kandi amaranye gihe reka tumubwire ngo niyihangane kandi turakomeza tumusengere nka bene se muri Kristo turakomeza tubwire Imana y'amahoro imukize mu nzira izarizo zose kuko ikiganiro narakibonye avuga ko yari yagiye kwivuza ariko agarutse ativuje wenda birashoboka ko azasubirayo ariko mu magambo yavuye muri we yavuze ko ashobora kudasubirayo bakazamuvurira hano mu Rwanda kuko basanze uburwayi afite na hano bushobora kuvurwa so Imana y'amahoro imukize naho ibindi byo kuvuga ngo twavuze ko ahari cyangwa twavuze ko adahari ibyo ntekereza ko na watatubwiye aho avuye amakuru ajya kuvuye kwivuza hehe nyine ariko yaravuze ati nzabakumbura ati imyaka 5 ninyo abantu benshi bibajije hari mu kiganiro nakoze ubwashize narabasobanuriye ndababwira nti Pastor Mutesi yarafite abantu aherekeje bagiye hanze n'abantu bari kumwe nawe arababwira ati mugende kwa kunda abantu babatebya ibyo ngira ngo nabisobanuyeho mu buryo buri krere abantu bari batangiye kuvuga ngo yaravuze ngo ntazakumbura abanyarwanda ngo ntazakumbura ba Ruberi bamukoze inkuru ngo ntazakumbura ngo bande mbese bafata abantu bose bashyira mu gatebo kamwe bati yavuze mu nyarwanda muri rusangere ndavuga nti oya ako ka video yabwiraga abantu yaraherekeje abo yari kumwe nabo ntago yavuze umuntu wari wese ahubwo ni kwa kunda abantu babatebya ati eh bye bye sinzabakumbura murabeho mutebya nyine nk'abantu muziranye n'abantu yaraherekeje kandi nawe muri interview yakoze yo nabonye yavuba yavuze ko yabwiraga abantu bari kumwe bihura neza nibyo nari navuze ubushize ku kinyamakuru kimwe aho nakoreye interview so rero kuba uyu munsi twamubonye ari ku kibuga ndagira ngo mbwire abantu ko nubushize muri mu kiganiro nari nabanje gukora nyine nari nabwiye abantu ko mfite amakuru atizewe cyane ariko ashobora kuba arimo ukuri yuko Mutesi nubundi ari mu hantu hafi mu bihugu by'abaturanye mbere yuko kari aka video kajya gusohoka kari aka kavuze ngo bye sinzabakumbura nge nari mfite ayo makuru yuko ari hano hafi mu bihugu by'abaturanye icyo ntamenye ni gihe yagarukiye niba ari bwagarutse simbizi nge naravuze ngo ari hano hafi nuwa wenda dushobora no kuza guhura cyangwa ashobora kunyumva urabyumva ari hafa hangaha so kuba rero Mutesi twamubonye avuye ku kibuga ari ku kibuga ntekereza ko abazi kureba neza hari icyo babonye hari abantu bagiye bambwira bati ariko se ni gute umuntu avuga ko yari yagiye kwivuza akagenda atagize umuntu abwira habe n'umubyeyi we yagera yakaba aribwo yibuka ko ntawe yabwiye ngo agarutse kubivuga kugira ngo abone uko yivuza abandi bakabaza bati se kuki ativuje ngo namara kwivuza agarutse azabone kuvuga ko yari yagiye kwivuza abandi bati yagize kwizera gukeya wenda yatekereje ko operation ishobora kuzamubera ibibazo abantu bakabyumva nyuma atekereza kabiri so ibyo byose ni ibintu utamenya nyine ariko nkuko yabivuze we nyirubwite reka tumubwire ngo Imana y'amahoro imukize naho ibyo kuvuga ubusejo bundi ngiyewe ko nuri indege nka mva icyango gumvirusizi ntago naje ni ndege usumuntu avuye Burundi ntiyabaje ni ndege
ubuse umuntu avuye muri Kenya, ubuse umuntu avuye Uganda, ubuse umuntu avuye Tanzania hagakoresha indege ntago bamwakira ku kibuga. Wigeze wumva avuga ati ndagarutse mvuye Canada? So ibyo rero reka bigume muri entre parenthèses, ahubwo kimwe gusa nk'umuntu urwaye mureke twere kugira ikindi twamuvugaho cyane, ahubwo dufata umwanya wo kumusengera. Imana y'amahoro n'ukuri imwegere imukize, ibyo abaganga bashoboye gukora bazabikore nk'abaganga, ariko kuboko kwiza kw'Imana kuzabane nabo. Jambo ry'Imana ryarambwiye ngo Uwiteka yakuje Abisiraheli muri Egiputa ukuboko kwe kwiza ngo amaboko ye n'abantu, amaboko y'Imana n'abantu baba bari around. Oh Mutesi wenda tuvuge aragiye atubwiye na video ko yagiye koza n'inkuru undi harya kuduye inkuru ko yagiye kuvuga ati wenda ni yabatagiye wenda yabitubwiye harya ubundi kubera iki bikorwa bityo agakorwa inkuru kuri Mutesi ati yagiye cyangwa ntiyagiye. Ntekereza ko ibyo byose biterwa nuko umuntu aba yaramenyekanye mu buryo bw'itangazamakuru. Abiriya biriya byagiye bivugwa bitewe n'icyo ari gihari nyine, abandi bati yagiye kureba umugabo. Mu buryo bwo gusobanura ko wenda atari umugabo yari yagiye kureba, yari yagiye kwivuza. Ariko kuko byavuzwe atavuze impamvu, yahaye abantu nyine ibyo kuvuga. We ubwe mu kantu yigeza posting icyo gihe bivuga ko yabanye visa ya Canada n'ibindi byose, yaravuze ngo uzamenya abantu uzamenya byinshi kubera abantu, ngo ariko uzagera kure kubera Imana. Ayo ni amagambo yakoreshejwe na Pastor Mutesi. Yahaye nyine abantu byinshi byo kuvuga, yatumye abantu babona inkuru, yatumye mucuruza umuntu muri icyo gihe utaracuruje kuri cano ye acuruje Mutesi, reka mubwiye ngo yihangane kuko nawe yarahombye. Yo warahombye dise warahombye uko icyo gihe Mutesi yabaye igishoro cyiza. Ahubwo ngiye nabwira abanyamakuru ngo bajye banyura inyuma mu gikari nibabona hari icyavuyemo mu kiganiro kirimo izina Mutesi. Amwe bati mushumba rwose turakwemera, uri n'umuntu mwiza, si mu rusengero gusa ahubwo natwe amaturo yatugezeho twarayabonye, twifuzaga kuguha ituro kuko yatumye abantu bacuruza. Ariko byatewe n'iki? Niwe watanze inkuru. Iryo jambo yavuze ati abantu bazatuma umenya byinshi, ariko Imana izatuma ugera kure. Ubu rero twebwe tumaze kumenya pati y'abantu, tumenye byinshi kuri we, twumvise byinshi kuri we, tuvuze byinshi kuri we, mbese hari ibintu byinshi bimaze kujya hanze kubera we. Ubwo rero icy'uburwayi cyo ni ukuri ntago twigeze tubyumva, tubyumvisha ubu rwose turi hano kuvuga ngo turafasitanya nawe kugusengera kandi Imana izagukiza. Ego bindi byose rwose abantu nyine reka bavuge. Niba koko avuye muri Canada, visa ye iracyahari neyo umwe ni imyaka 5, muka video yavuze ko atazadukumbura kumara imyaka 5, abo niko bavugaga abantu. Ariko muri visa yagaragaraga yiswe ko ari ye yari yapostinze, yagaragaraga ko harimo umwaka umwe. So izisaga zose zije zivugwa n'igihe yaramaze adahari, bivugwa ko yari muri Pranka ni ikintu kimaze ukwezi kumwe ngira ngo kutarenga. Ubwo wenda namara kwivuza azasubirayo kuko visa yaracyayifite, cyangwa se azavuga ati oya nubundi ko batamvuye reka mbe nigumiye hano. Ariko niba nyine yaragiye muri gahunda yo gusanga umugabo ugaza namara kwivuza azasubirayo, sibyo se? Kandi turamusabira n'ukuri niba ari byo. Nge naravuze ndavuga nti wundi se Mutesi we si umuntu, wundi sarongo we harya mwababaraho iki? Harongo we ninde bihungabanya muri societe, ninde bihungabanya? Niba rwose ariyo gahunda yari kujyanye, Pastor Mutesi ndagusabira vuba ukire wongere wiyuririre indege. Ariko nujya kugenda noneho uzatubwire kuko twabonye waje, tutazongera kubona wagarutse tutaramenye ngo waragiye, kuko biriya byahita bigaragara ko nkande mucunga ubuzima bwe. Ha none se ubundi se reka nkubaze, twebwe twivugira ibihari rega iyo tuvuga tuvuga ibihari, wari wumva mvuga ibidahari? Ubu ndi kuvuga ku burwayi bwe.
kubera ko ari we waje arabuvuga niya ceceka ntago twari kumenya ko icyo kibazo gihari no kubagarutse ntago twari kumenya ko yagarutse atavuze no mu gihe yagiye kugenda nkuko bivugwa yaravuze ati bayi sinzabakumbura aba yabwiraga bari yumvise nge ntago narindimo ararinda nkumbura subunda ranzi naganzi numukozi w'Imana duhurira kuri izimbuga nkoranyambaga nta naho twe twahurira mu rusengero nibura abwirize mpari cyangwa mbwiriza hari ariko icyo nzi cyo nuko ari umukozi w'Imana ndetse mu nyigisho atanga ziranyubaka pe ziranyubaka cyane hari amagambo ajya avuga nanjye akanyubaka akankomeza rero ni umukozi w'Imana ariko ibindi tugomba kubivuga nawe azaducurwaho umunsi umwe nabishaka atuvuge nundi wari we weserega witegure ko bazakuvuga who are you umukozi w'Imana nyine serving ijambo ry'Imana ugomba kuza kuri social media ukatubwira ati Imana igera neza ukatwigisha za zaburi n'ibiti n'ibiki ariko yagiye nimwe bakoze Imana ba mbere muduha inkuru nyine donc hari ukuvuga ku muntu uvuga ibigwi nibyo abami bagiye bakora rega byagiye byandikwa mu bitabo by'abami iyo mpamvu dusanga ngo igitabo ngo cy'abami ba mbere ngo abami ba kabiri hari harimo imirimo imyiza n'imibi biriravuga ngo byose ntibyanditswe twagaruka mu isezerano rishya dusangamo igitabo cy'ibyakozwe n'intumwa mu byakozwe n'intumwa rero naho batubwira byose iby'intumwa zagiye zikora yewe n'ibyiza n'ibibi tukabisangamo nabantu muri iki gihe ibyiza n'ibibi barabivuga rega he no yubihishe ntibimenyekane sava ariko yo byamenyekanye ze wabuze umuntu kuvugara wamfunga umunwa rube wabwira nde ngo cejeka so washatse kuvuga ntiwamubuza ariko gusa tuba tuvuga bimwe mu byiza ndetse nibi turanenga nge nabwiye abantu ndababwira ngo iyo nje kuri kamera mba nzanwe no gucyaha gukebura no gutesha ibintu ibi bitatu gucyaha gukebura no gutesha iyo ngucyashye rero hari ibintu bitatu wakoreye kimutese muri byo bitatu icya ari harimo kimwe namucyashyeho ikindi ndamukebura ntacyo namutesha namucyashye ku kintu kimwe cyo kutagira ibanga mu byakora ibintu bye nabigira ibanga byari icyo gihari w'induru nyinshi ngira ngo wenda warazumvishe zivuga ngo ni gute umuntu asenya urugo rwa mbere agasenya urwa kabiri agasenya urwa gatatu agasenya urwa kane bari kubara abagabo bagera muri batanu ndavuga ngo ibyo byose yabigize mu ruhare niba yaradivurushije ntawe bitabaho nange byambaho nawe utarashaka nuhari giye bizakubaho ariko simbi kwifurije mu izina ry'Uwiteka ntibizakubeho ariko utekereza ko abo bibaho atari abantu nabo ni abantu kandi bashaka bakeneye kubaka dufite umuntu umwe w'umukozi w'Imana uzwi ku isi hose witwa Benhin ntago muzi nk'umukozi w'Imana ntagakorera Imana kugeza uyu munsi wa none ariko nawe byaranze ni umudivorce buriya Benhin ariko aracyakorera Imana kandi turacyamwizera nk'umukozi w'Imana banga ushinja mutese kutagira ni ibihe yagiye azanga nibuze bya Benhin nambuye impeta z'ibinyoma izarajugunye ati hanyuma urabona niboneye umugabo ngende umuntu amaze vuba ati nambuye impeta y'ikinyoma mukandi kanyakaza kuri social media ati ngewe rwose ndi umugore w'umugabo ndubatse warabyumvise ndi umugore w'umugabo ndubatse abantu bakagira bakaba compromised bakibaza bati umuntu wambuye impeta y'ikinyoma ko nta yindi twabonye yambara ni umugore wande yubatse ati noneho bigatera abantu gushakisha ayo makuru no kuyamenya kuko yabivuze nabo bakaza bongeraho bamubwira nibindi yasize kari murore so ya ariko uyu muntu agize ibanga bavuga ati urugo rwa mbere rwaranze none sinabaho muri ubu buryo nge rwose mana yanjye niwe wampamagaye uzi intege nke zanjye uzi aho nkomera uzi aho ntakwihanganira uzi n'umutego ntasimbuka uyu mutego rero wo kuba ngenyine mana waravuze si byiza ko umuntu aba wenyine sinshaka kuba ngenyine mpamahirwe ya kabiri Imana ikamuha umugabo agatuza niba ari ubwo bukwe tukajya kuzumva bwarabaye tukabona Mutesi araho batangira kumuvuga akababwira ati atansiyo ndi umugore w'umugabo n'ibihamya mwarabibonye
ibyo abantu se barenzaho iki ariko yuhaye abantu icyo kuvuga baravuga urabyumva so rero iyo tuvuga ngo iyo mvuga ngo ndi gucyaha aho mba mucyashye nka mwana igira ibanga kumukebura rero ngahita mubwira nti rwose mukozi w'Imana garuka usaba abantu imbabazi wabwire ati yo byambayeho ndi umuntu nange ari ku murimo w'Imana ugakomeza gukora abantu benshi bagikeneye gufashwa kuberawe kandi Imana irabizi ko impano yamushyizemo impano nta kipfana n'agakiza impano yashyize mu muntu niyo kugira ngo abantu b'Imana bafashwe uba amagambo ushatse kuvuga yuko amagambo avamo adarekejwe n'agakiza amagambo impano n'agakiza ibyo ndagira ngo tubitandukanye amagambo avuga arakijijwe ariko se iyo haje ho ibyo bintu byose wowe uri umuntu wavuga ko mutesi akijijwe icyo gihe sabujwe niki ibyo ngibyo se tubigira bimucira iteka ko tubyumva gutyo bimucira iteka nange simbi muciriye ho iteka ndavuga iyo twumvisha ibimuvugwaho noneho tugahita tuba abantu twese wowe wahita uvuga ati arakijijwe ugiye gucimanza kandi Imana arazito ngo ndi gucurubanza when you judge according kubyureba yuvuze bihere kubyureba ukavuga kubyumva cyangwa kubibona ntago icyo giye ubuciye urubanza gucurubanza nukuzana conclusion ugashiraho akadomo gahita uvuga ati tayari nuko mbyanzuye birarangiye icyo giye ubuciye urubanza nyine ubuciye impaka urubanza burugize ngo pa ndarushoje ariko iyo utaravuga ukavuga ati ngiye nkurikije uko mbibona bibiri ravuga tuzaba izimbuto nyine size umuntu utakijijwe icyo giye uramubwira uti noneho byagaragaye ko ibintu bitameze neza garuka wongere wegera Imana ongere ufate ibihe byo gusenga ongere usabane n'Imana yongere Imana ikugarure nago navuga ngo tubaduciye urubanza kuko nta nubwo ari ibyacu by the way ariko nibura iyo umuntu avuze uko abyumva nawe ntago abaciye iteka ntago nakira mu tesi iteka iyo mbivuze njyewe nkanje nk'umuntu uzi umuhamagara icyo ari cyo nkaba nzagakiza n'impano icyo ari cyo sinavuga ngo muciri urubanza ahubwo mpita mugira inama nkamubwira nti garuka ku rufatiro ibindi byose bireke funga amatwi ceceka ntwisobanure mugani wawe utaza no kwisobanya hanyuma nurangiza wongere wigirira ubusabane n'Imana yawe gusa ibindi byose by'abantu ubyima amatwi sibo baguhamagaye rega urumva tusagize abagabo batanu batandatu barindwi icumi abashaka bose hari ubundi bihungabanyije iki abantu abwirira ubutumwa bwiza abantu abwirira ubutumwa bwiza bafashwe n'inyuguti inyuguti zibumvisha ko umugabo agomba kuba umugore umwe n'umugore akaba umugabo umwe rero izi nyuguti kuzumvisha ko umuntu ya divorce rimwe kabiri gatatu kane gatanu ntago biri hafi birasaba ko niba we bikubayeho ukumva udashoboye kubyihanganira shaka andi mahitamo wemeranywa n'Imana ijambo ry'Imana ravuga ngo nta kizabuza umugambi w'Iteka gusohora keretse kuri abo bava mu masezerano nta mpamvu kuko bo bazakorwa n'isoni buriya byanze bikunza rube iyo abantu bagiye kudivorusa usanga biragoye kusanga ijana ku ijana bose bombi bavuga bati sava aho nange ndaruhutse ndati nange ndaruhutse oya haba harimo umuntu umwe uvuga ngo sheri ndacyagukunda ariko kuko wahisemo nta kindi nagukorera amahoro y'Imana azabane nawe uwo muntu uhitamo kugenda rero birashoboka ko ariwe gatera ariwe gatera w'iyo divorce iyagiye uyu muntu utarabigize mu ruhare abahambuwe ku mana abahambuwe kuri uwo muntu ugiye bibiri ravuga ngo ntaba kiboshye kuri uwo ngugiye ahubwo abamuhambuweho so yakongera gashaka n'umukobwa cyangwa umwari yakongera karongorwa ngo kuko Imana iba yaraduhamagariye amahoro iyo amahoro adahari uragenda nyine ariko niba ushatse wa kabiri bigira imanga unoze ubundi bwo kubwira abantu ko washatse umugabo wa kabiri ibyo birakumaririye birabarira icyo abubwiye hari icyo biri bubungure
hari icyo biri bubungura bubwete nashatse umugabo wa kabiri cyangwa umugore wa kabiri wenda wasangira n'umuntu umustar wasanga wenda abantu benshi bashaka kumutereta aba bivuze kugira ngo nawe ajye no yishye no muri security abwira abantu ati ere security we none se gutera kugira ngo amuha amafaranga kuko yabimubwiye sarubiye gutereta bibamo impaka umuntu aguteresa ukamubwira nti please ndubatse ukabivugira mu gikari ubundi sa gute hari wari wa mutereta kuri social media kuburyo ariho avugira nubari nuwaterese ateretera mu gikari ubwo ni usubiriza mu gikari ukamubwira ati ndu umugore w'umugabo nkura hakamenyero ndanakwiyamya gahita namuboroka si biba bihagije se kurenza kuza kubivuga muri social media erega ibyo nibyo nakubwiye tuba twihaye abantu uyu munsi nanjye amagambo ndi kuvuga ndabizi mu myaka 10 cyangwa 20 hari uburyo azazenguruka nanjye nisange Peter nge wabaye topic nisange nanjye bamvuga urabyumva ariko ibyo ntago ari byo mvuze ndavuze amagambo ariko nanjye byambaho nanjye ndu umuntu urabyumva rube nanjye ndu umuntu nambaye umubiri bibiri ravuga ngo aburetse bibiri ravuga ngo uwambaye umwambaro w'urugamba areke kwishima kiri ku rugamba ahubwo hishima uwambura tabarutse uwo niwe muntu ukwiriye kwishima rero ibyo reka nkubaze kugira tugenda neza ufite umugore cyangwa ntawe aha rero hano kuri social media kuri social media ni nk'icyaha ibi bya hano ni gatozi Ijyano ni gatozi ni nk'icya kuza kuri social media yibona haje akagahanga ntutegereze ko nzagira uduhanga tubiri mbaza kanje ibindi byabavwe mugore ngo abana ibyo hano ni gatozi bantu badukurikiranye Oya. Hano ni gatoza Robe. Ibya hano kugira ngo umugoreje nakwandikira ati nagukunze. Ibya hano ni gatoze. Nanyandikira ko yankunze nzamubwira nturukundo rw'Imana ruraduhagije. None se nge nzaba mwanga? Tutagira umugore cyangwa ntawe. Nakubwiye ngo kuza kuri social media ni nk'icyaha. Ni gatozi icyaha ntikibaza ngo kuko Peter ariwe wakoze icyaha ubwo tumubuze turafungamo umugore we oya ndagushaka kumenya Peter twaganire ni muntu uki ni pasteur utemera kuvuga ni ufite umugore nima ntawe ibyo se birafasha iki abadukurikirana namenye nyine status yawe ari gabura ushaka hari n'ukuntu ushobora kugira umuntu inama ukamubwira ati abubatse mubigenze gutya waba utarubatse akabyima gaciro wowe ukubwira abantu ngo bajye bareba pornography abubatse utarubaka ntabwo wari wabona executive sezeranya abashakanye ariko ari umusore ifu na mumeya wabona umusore babikuyeho kubera izo mpamvu cyane rwose uwo uri umusore ugiye gusezeranya cyangwa ugiye kwigisha abantu babana urukumva ejo wa Daniel yageze kubwira musenyeri atari ko uri kutubwira ibyo abubatse nta mugore ugira gute urukumva ubu nuvuga ngo abantu basezeraniye iyo ngiyo bose barayobye barayobye ntago bayobye ehe na leta nayo yabyizeho urukumva hari icyo twita umutipe wabaye mu ministeri urukumva akiri umusore uzi yuko nta byumweru byacye wahise ashaka bo hari icyo twita inshingano kuba umuntu yahabwa inshingano kubera ubushobozi afite hakaba n'icyo twita ubushobozi ushobora kuba ufite inshingano ariko udafite ubushobozi none ushobora kuba ufite inshingano ufite n'ubushobozi iyo rero uri muri uyu murimo icyambere Imana iba yaraguhamagaye ibi ukubonamo ubushobozi rero buriya Imana nayo kugira ngo ibikore neza hari ikiguha kugira ngo bwa bushobozi ubukurimo bubashe kumvikana bitena cyakindi yaguhaye nk'ubu ngubu biragoye ko ufite inyigisho z'abubatse ariko abantu bazumva zitangura umusore ngo bazihagaciro nk'umuntu ububatse hari ubuhanga bukurimo uri kumva ugiye kubwira abantu ariko Imana iteneye kubabwira na experience yawe apana ubuhanga bwawe ibyo bintu bibiriho biratandukanye experience nibwo buhanga none se yo leka tuvuga urugero ubu ngubu ndi ahantu gusaba mfite perime n'urugero bakavuga bati dukeneye imyaka 5 mu burambe
ntago bashobora no kutambazaho nakoze ya perime nibifite imyaka 5 cyangwa irenga nubwo naba nta hantu nari nakora iyo barebye ya perime bahita bavuga bati uyu ngo ibyo dusaba arabyujuje kategori iriho nibyo n'imyaka 5 dukeneye arayujuje so bagahita banyizera bakampakazi kuko baba bavuga bati imodoka byanze bikunze ntiyabonye perimatoraguye so ariko icyo cyafamiye tukihorere kuko bimwe mu bintu bigorana Albert bimwe mu bintu bigorana ari nabyo abantu b'Imana bagenda bahura nabyo muri iyi societe baza bavuga ubuzima bwabo ukeneye kumenya ubuzima bwanje ukeneye ko tuganira umva mfitemo interest akavuga ati uriya mukozi w'Imana namukunze cyangwa nakunze inyigisho ze nkeneye kumenya status yiwe ese koko ko mfite ikibazo azamfasha kunyumvisha cyangwa kunkemurira ikibazo mu buryo bw'inama uwo naza akambwira ati Pastor Peter nakubonye kuri Baraka TV nakunze inyigisho zawe ese urubatse nzamubwira ngo yego cyangwa hoya namara kumva status akumva namugira inama azangisha inama nzayimugira ariko ibyo kuza hano nibaragure ntabyo nkubwiye rube niba hari no wagutumye umubwire ngo aze gufata nimero yanjye mbaze agize umukobwa kwandikira uti nagukunze tuvuge none arakwandikira uti nagukunze amusubiza ngo iki namubwira ngo Imana iguhe umugisha namubwira ngo Imana iguhe umugisha bo bitewe n'umuco ubundi dufite twe ngiye nkanye umunyarwanda umukobwa akumbwira ngo yankunze biragoye ko nahita mwumva nahita nkeka nibindi kuko umuhungu ni ubwira umukobwa nta mukobwa utereta umuhungu ariko wenda kuko isi igenda iba civilize hazanga basigaye babikora ariko wanyandikira ambwira ko yankunze nanjye namubwira nti Imana iguhe umugisha niki umugore wawe yagukorera ukababara ikintu umugore yakora nkababara ikintu umugore yakorera umugabo akababara wenda reka mvugira abagabo muri rusange mbaye ari njyewe ikintu umugore yakora nkababara no umugore wanci inyuma urumva umugore wanci inyuma kuri sekazi banze reka guseka nkubwire umugore wanci inyuma akancira inyuma ku gitanda cyanjye kuburiri bwanje bw'umugore n'umugabo babanaho baryamaniraho bahe akanci inyuma muri ubwo buryo byambabaza ariko ibindi wenda umuntu yabyihanganira mbere yuko ushaka umugore wegeze ubugirira ridasanzwe kuba kugitsina gore nta Arube uragira ngo ngusubize niba mfite umugore cyangwa ntamufite ariko ntago ndi bugusubize irari cyangwa muri rusange amaso y'abagabo wayakuramo abagabo bakizwa abagabo bicwa n'icyo barebye abagabo bicwa n'icyo barebye rube uwabakuramo amaso nta mugabo utazajya mu ijuru kuko kumvaho baragoye bararuhanyije no mwitorero buri uzarebe abantu bumva vuba cyane n'abadamu nabo bicwa n'icyo bumvise ari ku mugabo yitwa n'icyarebye kamera wazikuramo ariko ngubu ntararukigira nyine byararangiye ibigize be zinga kamera mugani dutahe akoze akontakita abantu nacyo no wahishe umva mwabantu mwe mudukurikiye Peter no mu papa dutari mu papa cyangwa mu musore Arbe nge nakubwiye ngo ukeneye kubimbaza kubera impamvu aze kumbaza ariko njewe nababwiye ko kuza hano muri social media ni nge pituba waje kuba ndi umumama cyangwa mfite umudamu cyangwa mfite abana cyangwa ndi umusiribateri cyangwa ndi umudivorce ntacyo biri bumarira abantu bareba Baraka nta na kimwe pe uko niko kuri igifite icyo kibamarira nibyo ndimo ndavuga uyu mwanya bituma bankurikirana bituma bandeba ibyo rero uwo bigirira umumaro ampamagare kuri 078 633 4245
urabyumva neza wenda abari hanze y'igihugu ushaka kunyandikira kuri WhatsApp bigusaba ko ushyiraho code police 2758634245 ibisigaye umwami imana aduhana umugisha kandi reka tubwire abantu ngo mukomeze mukurikire baraka baraka ubwaryo imana iguhe umugisha ni jambo ryihishurirwa sintekereza ko warigeze kubgawe ni jambo ryihishurirwa Yesu yarari maraganira na Petero Petero aravuga ati uri Kristo umwana w'Imana Yesu aramureba aramubwira ngo ntago wihishuriwe n'inyama n'amaraso ahubwo ni umwuka wera ubiguhishuriye so nawe nihishurirwa ryiza wagize baraka n'umugisha twajyaga dukunda kuririmba indirimbo ivuga ngo baraka zako ziwe na mimi na macho yako yawe na mimi kwa mukono wako kweri umenibariki umugisha w'Imana rero ube ku bantu bose bakurikira Baraka TV kandi nawe Albert Imana guha umugisha wakoze cyane kunyakira amahoro y'Imana nabane namwe ndumva nasoza nsenga turagushimiye Uwiteka Imana nziza nyiringabo uwera wa Isiraheli utunganye kandi ukiranuka muri byose iki ni ikiganiro tuganiriye na numukozi wawe Albert akabana CEO w'iyi channel turakwinginze ngo kigire abo gifasha ntihagire ukomereka kubwe ibiganiro twaganiriye ahubwo hagire ufashwa kubwe ibiganiro jambo rya irambira muri Yesaya 54 ngo umpangurira uko bwije nuko bukeye kumva amagambo ngo ndetse n'ururimi rwanjye uruhaya amagambo yabigishijwe kugira ngo mbashe gukugira aba nkomeza bari boroshye reka mwami aya magambo agira bakomeza kandi izina rya rihabwa icyubahiro muri byose amen amen murakoze cyane baradukurikiye Imana ibahe umugisha mwinshi cyane ukore subscribe kugira gahunda zigende neza murakoze cyane.